umugore mwiza akenshi bigendana n'uwo bubakanye, ntabwo bishingira kuwo runaka na runaka badefinisa bumva ari umugore mwiza. Nageze aho nyine mvuga ngo narashatse koko, mfite umuryango nashatsemo mwiza pe. Ibyo byiza cyane kuri mwese mudukurikiye, mwese mukurikira Host TV Show. Mbifurije ikaze, mbifurije kandi amahoro y'Imana aho muherereye hose. Nyagasana akomeza abahire, akomeza ahire imirimo y'amaboko yanyu, akomeza abe mu byanyu byose. Nitwa Rose Nishimwe, mbaye ikaze cyane mu kiganiro cyacu. Uyu munsi mfite umunezero mwinshi cyane w'umuntu tujya kuganira. Ntabwo ari ubwa mbere tuganiriye, ariko ni ubwa mbere tumwakiriye aha ngaha. Ibindi ntibuze kuzakomeza bukaye ndakora intro yanjye iraza kuzakuba ndende pasi ngo hayi kazi. Murakoze cyane, umeze neza? Ndabasuje abakunzi ba Host TV Show. Twakwikirije imyaka myinshi, uzi ko ari myinshi cyane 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 cyane. Iki kiganiro najyaga mvuga ko twagiteguye menya nka 2021 nakigeze muri ariko di okay, twishimiye guhura nawe. Nukuri nishimiye cyane kukwakira aha hantu, urabizi neza ko nabishakaga. Nanjye nishimiye kuza mu rugo rushya, arasa neza cyane. Murakoze, felicitation. Thank you. Wakoze cyane, uzagere n'aharenza. Amen. Ntugahame hamwe. Amen. Ntugahame hamwe. Sasa rero umuntu tugiye kuganira yitwa Pasi Pascaline Ingabire, mwamubonye musanzwe munamubuza benshi. Uriteguye kumva ugiye kuntera isoni imitoma ngiye kugutera. Ni umugore w'umukinnyi wa filime, abantu benshi cyane nicyo kintu bamumenyemo, ariko kandi akaba ari na rwiyemezamirimo. Uyu munsi mu bindi bintu no muri filime n'ubundi ari rwiyemezamirimo. Mbese ni umwe mu bagore b'abahanga njyewe nzi. Ni umugore w'umuhanga, ni umugore uri kuhajeze, umugore w'umunyema. Mbese ni umuntu wakwishimira cyane guhura nawe, ni umuntu wakwishimira cyane kuganira nawe. Pasi nishimiye cyane kuba turi kumwe uyu munsi. Nanjye ndashimiye, ndabyubashye. Sibyo? Ibi bintu byose mvuze ndabizi neza yuko ari we Pasi. Yes. Mutajya ucika intege. Ni ikihe kintu gituma udacika intege mu buzima? Ikintu cya mbere gituma ntacika intege ni uko nzi ko abatagukunze ari cyo kibashimisha. Sinkunda gushimisha abanzi. Ikindi cya kabiri ni uko nzi ko abankunda atari cyo baba bacakaho, kandi nkunda gushimisha abankunda. Ikindi cya gatatu ni uko nzi ko ncika intege ntacika intege isi zampa ibyayo. Ngomba rero kuba nanjye ndi tayari guhangana nayo, kuko icyo mpuye na cyo uyu munsi nzi neza ko atari cyo cyonyine gikomeye cyangwa kibi mpuye na cyo mu buzima. Nicika intege ku kiya nonaha, ntabwo nzi imyaka nzamara ku isi. Wenda nzarama, niba nzarama nzi nzahura n'ibingana iki. Nangira gucika intege mu gice cya mbere, hoya. Ntabwo nzi ibiri imbere, rero ngomba guhora nyine ntoza umutima wanjye gukomera, kuko iyo ikintu kibi kimbayeho ni sinyo yuko nta kintu kibi kitaba ku muntu gishoboka. Mpita mvuga nti basanga iki ngiki kiri mu byo nshobora ejo hazaza kuzavuga ko cyoroshye mu byo nahuye nacyo. Kuko kera duhereye kera ibyo nagiye mpura nabyo, naganira n'umuntu nkaba namubwira ati mu buzima bwanjye nta kintu cyambaho kirenze iki, ku isa namubwira indi nkuru, namubwira nti kirya se buriya, ahubwo nagiraga drama kabisa. Ati nari drama icyo gihe, kuko icyo gihe cyari gikomeye pe. Icyo gihe cyari gikomeye, ariko agacyuhura n'ikindi ukavuga ati umuntu amenye icyo yahuye nacyo, niyo mpamvu akita ko gikomeye. Rero iyo uhuye nabyo rimwe kabiri gatatu ugeraho ugasobanukirwa ko ejo ntawuzi ashobora kuzaza ibirenze ibyo, ahubwo nkavuga ngo iki ngiki rimwe na rimwe, cyane ko nabonye ko byinshi ducamo n'ibidutegurira ejo. Mpita mvuga nti Imana itangiye kwitangiye kumpa ibi, itangiye kuntegurira iki, ni imbaraga ishaka inshakamo ni izihe, nzarwana n'iki ejo hazaza. Rero ntabwo nacika intege, cyane ko hari abantu inyuma yanjye baba bakeneye kumbona mpagaze meze neza kugira ngo nabo bamere neza. Aho kugira ngo njye hasi rero beshe tujyane hasi, ngomba gukomera ku bwabo. Ibi bintu ukiri Pascaline wo mu myaka 18 20 niko yatekerezaga?
nge rero simbizi niba narigeze ngira ubwana kuko iyo nitekereje ngashaka ubwana bwanjye ndabubura njyewe navuye ku ntebe y'ishuri mita ntangira struggles ubuzima ntago nzi na ane branche ya indi sinzi ngo nicaye ngo natese ngo ndashaka gusuka ndashaka umwenda ndashaka iki ndangije secondaire ubwo nyine bwa buzima bwo gutekererezwa nkaba nzi ngo ku cyumweru nzajya ku ishuri sinza aho minevari ribuve sinza aho bikoresho piribuve ngenda ndajyana ibikoresho byuzuye ku ishuri minevare ndabona yishuye n'intana yijyana yuzuye nzahamagara sinitaye struggle ababyeyi barimo nzabahamagara babwire ngo ntabwo tuzakora tuvuge exame tutishyuye uko babigenza kose simbizi byarangiranye na secondaire igihe rero nakabaye mvuga ngo ndatangira kujya mu buzima bwo hanze rero noho ntangire guhabwa ibyo cyangwa gusaba cyangwa gutegereza icyo nagahawe noneho atari ibyo ku ntebe y'ishuri ntacyo iyo nigeze ngira mese ntangira struggle kandi muri izo struggle ku giti cyanjye mu bitekerezo yanjye nahise ntangira gutekereza gutyo kuko nahise ntangira kuvuga okay cyambere nahise niga ko naje ku isi ngenyine nzayivamo ngenyine ukirangiza secondaire mitamvuga nti rero ngomba kuba njyewe iteka ryose nta wundi muntu ugomba kugira uruhare mu kuba njye kuko uwo nguwo wese uzashaka uzagira uruhare mu kuba njye ntabwo ari ukubera ko ahunze ni ukubera ko we yikunze bifite inyungu kuri we tuvuge ni urugero Rose ni mukuru wanjye ari buze kongera inama ambwira ati pasi kunda uyu muntu ni sawa mu by'ukuri ashobora kuba yamurebye akabona ni umubofu umubereye azaba ari plaudi yo kuvuga ngo uyu muntu ni muramu wanjye mu by'ukuri sinjye arebyeho cyane nasanze ni 10% inama tugirwa ziba zerekeye kuri twebwe 90% zireba uwo ngo uri kukugira inama nicyo kintu nahise niga kuko nageze muri situation umuntu wese nkamenya 100% ko nkunda nkabibona ko inama ari kongera iri mu marangamutima ye iri mu cyamufasha iri mu cyamusova iri mu cyamukura ahantu runataka adashaka kwicara adashaka kwibona nyamara ntabwo yitaye kuri ejo hapasiya nyamara ntabwo yitaye ku cyo pasa azahurira nacyo hariya hantu ahubwo we ari kuvuga ati ubona iyaba nari mbonyo nkiza iki iyaba yarabikoze nkakiri iki ndicara ndavuga okay yego ndabikora ariko ninde hari ryo zishema niba abandi bangiriye inama yego ndabikora ese nibyanga ninde uzababara yego bazababara kuko mbabaye kuko barankunze ariko nta kindi bazambwira kitari pole kandi pole nta kihinduhindura ntacyo njyewe niyo mpamvu nkunda kubwira umuntu niyo ahemukiye umuntu niyo ababaje umuntu namubwira ntimugashyire imbere ngo nasabye imbabazi ngo nasabye imbabazi ngo ntabwo yambabariye impamvu atarakubabarira ni uko umutima we wakomeretse utarakira icyo wamukoreye ntabwo gisiba ntabwo gisibwa n'ijambo mbabarira ntabwo gisibwa n'ijambo pole abantu benshi bakunda gukoresha ijambo ngo runaka aragukunda ngo ariko ngo ntago ibi byakabaye bikubabaza ngo kuko ni umuntu ugukunda ntago urukundo nese ngenda kwanga nanjye ngukorera ikibi ntabwo uri bubabare nanjye sinkwanga ukorera ikibi ntabwo uri bubabare ntabwo urukundo ari ikiguzi cyo gukora icyo ushaka umutima urakomereka umubyeyi wakubyaye yakubabaza ugakomereka haha tuvuga ngo sinshaka kumva ijambo papa sinshaka kumva ijambo mama kandi ari umuntu uzi neza ko agukunda yego umugabo umugore mwashakanye yakubabaza ukamuzinwa hari umuntu wanga umuntu akugera naho yanga izina yego nkaba mfite umuntu wambabaje witwa Hoze ubuzima bwanjye bwose umuntu witwa Hoze nkaba numva ntamwiyumvamo yego vremo ntabwo bigendana n'isano ntibigendana n'urukundo umuntu agukunda yego rero nkabwira abantu ngo niba wababaje umuntu yego muha igihe uburyo yababayemo nicyo gihe akeneye kugira ngo umutima ukiremo yego
imbabazi ashobora kuba yanaziguhaye ku munwa ariko ntabwo igikomere kirashira kuko umutima niwo wababaye ntabwo ari ururimi rwababaye wakoresheje ururimi usama imbabazi ariko cyagiye gukoraga ibikorwa byari biri kujya hati rero icyo kintu nicyo nize kandi nakize nkiva ku ntebe shuri nta n'amezi atatu yigeze acamo mpita niga iryo somo kuva ubwo rero nabayeho nkanjye iyo bigeze ku kintu gikomeye ntangira kureba buri wese munyuzamo ijisho inama zangira ndi kuvuga okay still ni bya bindi nta gihindutse ubundi nkahindukira nkabaza Pascaline ni ikihe wowe utazicuza ni ikihe uri tayari guhangana nacyo ni ikihe ni ikihe Pascaline cyambwiye tujyana nawe cyo cyaba ari cyiza cyaba ari kibi murajyana ubwo niyo cyane abakibi suko wenda niyemera ubwenge suko nzi neza ko ibyo wahisemo byose biba bigomba kuzagenda neza bishobora no kugenda nabi ariko buriya ikintu kigenze nabi cyaturutse muri wowe ubuze impamvu yego niyo babaye ntabwo babaye ngera aho nkanavuga nti Pascaline ariya niyo yambwira amahitamo mazima nta nandi nkumva n'uwansubizayo nubwo namaze kubona ingaruka zacyo n'uwansubizayo nakongera nkagihitamo kuko yari amahitamo mazima yego icyo gihe ntabwo ibintu byose bihora bigenda ku murongo umwe ariko gukora amahitamo ukorewe n'abandi cyangwa kubwira inama z'abandi rimwe na rimwe birebyeho birangira utangiye kugira abandi ushinja ibintu n'imbaraga zo kwihangana n'imbaraga zo kurwana zirabura akantu gato karavuga rosi we wambwiraga do ndebera si we wambwiraga ariko iyo wabyishoyemo urabanza ukanavuga ati aha sinjye wiziritse akanizirike sasa yego ukabasha kubirwanirira yego kuko byaturutse ahantu muri wowe yarama ukongera ugatekereza ariko kirya agiye kwatekerezaga gutyo no kubera iki bitekerezaho neza nyamara ibi bintu byari byo nta niyihe mpamvu iri gutuma bitangiye kubusana nuko wabitekerezaga cyangwa nuko wabibonaga ariko nanone wahindukira ukavuga ati none se kutangiye kumva ko wenda ushobora kuba warahisemo nabi tekereza kuri amahitamo yandi yari ahari ugahita usanga noneho twa tundi uhuye natwo ni duke katubona no mu mutwe ibibazo wari utangiye kubibonera mu ntangiriro mu muryango winjira kavuga ati ntacyo byibuze aha ngaha yego okay mese pa umuntu udukurikiye wenda utazi nka histoire y'ubuzima bwawe si nkubwiye ngo uhidusubiriremo ho gato cyane ni ikihe kintu cyabaye cyatumye nyine uhinduka bene ako kageni kuko urumva umwana urangije secondaire aba ari muto guhita ushiftinga mu bitekerezo ugahita uba umuntu uvuga ngo ndi njye nanjye ariko njyewe ntabwo njyewe ntekereza ko ari ibibazo buriya baravuga ngo umuntu arivukira ntekereza ko nk'abantu banzi twagiye twigana ku mashuri n'ubundi nsa nk'aho menya nari inteye gutyo nari wa muntu udakunda kugendera ku bandi nari wa muntu utagira inshuti nyinshi abantu banzi cyane nko muri superiyeri inshuti yanjye yari radiyo najyaga numva ko nyine akenshi inshuti abakobwa nabaga mfite inshuti dufite abantu tuziranye dufite abantu tuganira tugeze ariko inshuti yanjye yabaga ari radiyo nasohoka mu ishuri nkajya mu buriri bwanjye n'akaradiyo uburiri bwanjye baravuze bwahoraga bushitinze igihe bajyaga batera sitori ngo perezida aje mu kigo ngo bikaba ngombwa ko harara ngo harara ku buriri bwanjye bwahoraga bufite isuku bumeze neza cyane nkajya mu buriri bwanjye nkumva radiyo yanjye wakundaga kumva iki nakundaga ibintu byinshi bitandukanye ariko ikintu nibuka nakundaga cyane ni Sandrine na Antoinette bajyaga bavuga filime Sandrine nikundaga filime nkagenda nkimvira radiyo yanjye nkaryama umva nyine nabaga ndi umuntu ukunda n'ubundi kuba njye kwibera njyewe ku giti cyanjye nta muntu ngendeho cyane wenda ahubwo ni kwa kundi nyine imana iba yarakuremye izi ibyo yaguteguriye yego ariko wenda ndangije bwo abantu benshi barabizi sinkunda kubigarukaho cyane kuko hari n'icyo biba bishobora kuba byakwangiza muri iyi myaka tuba tugezemo ariko muri rusange iyo ugeze muri situwasiyo wisanga ari wowe wenyine kandi ufite umuryango munini ufite ababyeyi ufite abavandimwe ukisanga ikintu cyose ni wowe cyangwa ni wowe wenyine uri kwiyumva
ibintu nibibiri iyo bitagutuye hasi bikuzamura ibitekerezo kandi rero njyewe ntagukunda gutsindwa pe ndabicyanga ku rwego mpita mvuga eh nuriya wambwiraga ngo nuhiye umuntu anteze nk'iminsi bajye bayinteka abaguhaye imbaraga zo kuko mpita mvuga ngo ndamikinga shuwa ko uzica ukavuga ngo naribeshye kandi benshi barahindukira bakabimbwira wow mu by'ibintu byinshi cyangwa ibyemezo byinshi nafashe njyenyine nta muntu n'umwe unyumva 90% kwijana barahindukira bakavuga ngo uzi ko byari byo kandi kirya gihe buri wese yarakubwira ariko nyine baravuga ngo nta muntu n'uyu n'uyu wamenye ujya ahujya usibye wowe nibyo wowe iyo wishutse nibirayoba wafishuka hari n'igihe umuntu abazi ko ukomeje urugendo kandi wowe aho wajyaga wahageze nibyo kajya kubyo musohoka rose kandi wagezeyo yewe njye byarangiye najya aha niwe najyaga rero muri make ni gutyo nabivuga aha okay basi reka ubwo aho hari hatoya muhashize ha Pascaline cyangwa Samantha kubamenye kuri iryo zina bitewe wa mugani n'iry'abantu bakunze turibuze kuza kugenda tubivangavanga inda tubivanga n'umwuga n'urugo kuko n'ubundi murongo wacu n'umuryango ni nayo mpamvu tugenda tugarukamo tunawuhuza nyine n'umwuga umuntu aba arimo arakora basi kuba waramamaye waramenyekanye muri filme abantu barakumenya mu biganiro nyine abantu benshi barakumenya hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no hanze ni ryari wigeze kumva ufite agahinda cyangwa se ubabajwe no kuba waramenyekanye so navuga ngo ni ryari nta gihe ndavuga ngo mbabajwe no kuba namenyekanye ahubwo mu buzima bwa buri munsi njye ntago nkunda ubustari ni kwa kundi wisanga ibintu ukunda byanze bikunze bigomba kugukorera ubustari nyine byanze bikunze bigomba gutuma umenyekana ariko undi si ibintu nakundaga nyine ugasanga nta hantu wabicikira ibyo bintu biragendana kuba ubikundura bikunda ni kimwe kuba urumva wabikora ariko byanze bikunze bigomba kukuzana icyo kintu kandi utagikunda ego nicyo kintu cyimbaho cyangwa cyambaye iteka ryose ntago njye nicira ngo nibuke ngo ndazwe yego ngo ndi umustari no ku bantu banzi ajya banserereza ngo ni wowe muntu mu buzima bwawe utazi kubaho mu musitari ndi njye uko ndi njye mu rugo ndi njye mu nzira ndi njye mu kazi ndi njye mu rugo nta mubare n'uyu n'umwe niyizi mu buzima bwanjye nashyizemo ngo ndi umustari ngo tuvuge ngo njye kujya ahantu mpita mvuga nk'umuntu w'umustari se ndabigera nte nta na rimwe ubwo nyine biraza kuri Pascaline se aha hantu ngiye ndumva nshaka kuba ntimeze nte ni ahantu hameze hate ntago nshobora no kubitekerezaho gutyo nkabibusanya n'uko umuntu yatekereza ngo umustari njye nkumva ahantu ngiye hari simple nyine biroroshye koko ndumva ari ahantu horoshye mu gihe undi wese yatekerezaga nk'umustari ko ngomba kwambara amababa kabisa meze ukuntu ntabwo wari njye rero ubustari byananiye kubwakira byakunaniye kubwakira usibye ko ntari n'umustari cyane ntabwo ari ibyadaje kabisa none se mbese mu by'ukuri kuri wowe wagakinnye filime ari ibishoboka ntihagire umuntu umenya yuko uwo muntu uzi ku rundi ruhande rero nkakunda inkunda na viprive kandi ubusitani butuma umuntu ujyana no kuta ahubwo wamugana icyo kintu kuba abasitari benshi sirtout no muri sinema no mu kuririmba no mu kugera gute usanga nyine iyo abaye umusitari n'ubuzima bwe bwite nabwo bwose bugomba kujya hanze oya ariko byo byo hari igihe tubigiramo uruhare hari ibyo utahisha ni gute sibyo bintu umuntu abimanaginga hari ibyo nyine utahisha sibyo byanze bikunze rero ugomba gutora ntago wagira ibyago ngo bihishuzwe ntago wabyara ngo bihishuzwe ntago na Knowless ujye ubigerageza ntago ikimenyetso na kimwe finali turabibona cyangwa tukabimenya ntagire ikimenyetso aduha ariko tukabimenya ntago nyine hari ibintu biba karubanda utahisha ariko bya bindi byawe by'indani
ntekereza ko ufite amahiri amahitamo yo kubishisha cyangwa kubyerekana kanje ngera aho ngavugane ndazwe hari umuntu usanzwe mu buzima busanzwe ushobora gupostinga ikintu ntikinasakare kuko arasanzwe bikabonwa n'abamurebera status ariko ngenzi kucyo nzashyira kuri status cyose ni nkaho namamaje yego tanza makuru ntanza makuru kandi ntago ari bugarukire kuri status wa wundi ufite nimero yanjye wabonye stati yanjye ari bu screenshotting harabo bicaranye arahita bereka arahita agira ute rero bituma tuvuge nyine bituma ibyo nshobora gufunga muri njyewe ku buzima bwanjye mbasha kubifunga kamenya ngo biraguma aha muri njye mu rugo gutyo kubera ko gatoya nasora gato nyine karasuba gasohotse yego nta hafi habaho wamenyekana nta hafi habaho wamenyekana Rose afite nimero yanjye runaka okay kane gutanga urugero ku bandi mvuge kuri Rose nubwo utajya ukora amakuru yabyacitse ariko hari abandi banyamakuru bikundira inkuru ziri trend cyangwa kuzana akantu gashya ashobora guhita avuga ati eh amakuru mashya bimeze gutya kwa pasi burya byagenze gutya yego ya kuri status rero bituma nyine umenye uburyo ubi managing ukavuga ngo ibi ngibi ndabisohora ibi ntabwo bisohoka mbese mu byukuri hakagombye uri umubyeyi sibyo urubatse hari n'abandi bantu bari muri kino gisata nk'icyo urimo bazwi ariko kandi bana nabo bafite ingo nk'umubyeyi wenda ubwo ni nk'inama sinzi cyangwa utekereza ibintu byakagombye kuba bigenda wumva wa mwari twakagombye kuba twaramenyekanye bivuze ngo ibyacu byose abantu babimenye cyangwa hari ibyo twakagombye wa mugani guhisha ibyo twakagombye guhisha ni ibiki ibyo twakagombye kudahisha ni ibiki kuko n'abadukunda nabo bakeneye kumenya amakuru yaje rero ku gite cyanjye ntabwo ibyo bintu sinjya mbijudging aho buri muntu wese agira umurongo w'ubuzima bwe akunda nk'uko mbivuze nkunda vibrate n'ubusitari ubwabyo no kumenyekana ubwabyo simbikunda cyane nyine nshobora kubikunda muri sense yo kuvuga ko hari icyo bizamfasha mu kazi kanjye nayo kubivuga gutyo ngo abantu bavuge ngo kucyuza kwamamaza ibikorwa byawe mbikunda kuko nisanze ari byo nkora kandi kuba mfite abankunda cyangwa abanzi baramfasha nk'iyi saha tuvuga urugero niba nje kuri Rose TV show byakabaye bimbera umugisha kuko byararangiye naramenyekanye mvuze nti ubu mfite business ncuruza amatike y'indege ncuruza amasiranse yose bya bintu bimbera umugisha noneho mbone abo bakiriya kuko hari abankunda hari abankoreye hari abankurikiye kuri ntuza kuri Host TV show noneho abashije kumenya ibyo nkora ejo nakeneye itike y'indege arampamagara nyimwe nakenera assurance arampamagara nyimwe nkabikoresha kuko byamaze kuba nk'intwaro yo kugira ngo byibuze bigire icyo bimarira ejo nisohora filime nze nkubwire mbona abantu bajya kwireba ko ntago nayikoze ngo nyirebere yego sibyo ntago ari uko mbyanze mbaye mbyanga byo kuvuga ngo ndabyanga ntago naguha ikiganiro ntago naha runaka ikiganiro sinahasaba ikiganiro sinaha runaka icyo icya mbere mbikora kuko nzi neza ko mu buzima bwa buri munsi naramenyekanye nzakenera kwamamaza ibikorwa byanjye nzakenera nyine abo bantu nzabakenera ikindi cya kabiri nkabikora nko gusapotinga urugendo nagenze rwose mfite abamfasha akaboko sibyo mfite abamfasha akaboko ntabwo bivuze ngo hari umuntu n'umuntu abantu benshi bakunda kuvuga ngo uri kurisuzuguza ngo ujya ngo ku macano ya feke ngo nk'abariya bakizamuka hari igihe nariciriritse umuntu ukomeye akantumira yego nibagirwe ko uciriritse aba akeneye ukomeye yego ushobora nawe kumuzamura ngewe nzi ko hari ahantu njya ngo bansapotinge nzi ko hari naho njya ngo mbasapotinge yego ntabwo iteka cyane ko mu bintu nanga mva nanga umuntu uri selfishi yego nanga umuntu uri selfishi kandi aho nabambaye selfishi cyane ni uguhora ntagetinga Rose afite aba subscribers benshi arebwa n'abantu benshi niho nzajya kwa runaka ugifite 2010 ntaho najya kwa sobe sibyo ko ari n'umuntu wanjye ari inshuti yanjye mukunda ariko mvuge ngo ajye kuzuza miliyoni hariya ho navuga se ndaba nagiye
bageyo miliyoni tugomba kuyuzuza turanabibasabye muri iki kiganiro bagende tuzanga noneho ugasanga mbaho mbara uyu muntu icyo agiye kunyinjiriza ese we winjirije nde yego sibyo rero nge nukomeze hahandi nta nubwo n'umuntu bimbwira ndamubwira tubyihoreye icyo kiganiro ntwahubye nta kibazo tubiburaneho se n'isura yanjye najyanye ariko hari abo ntegeje ngo bansaba ese uriya we ntegeje ko nsapotinga impamvu mutegeje ko nsapotinga nuko andenze afite ibirenze muri make afite ibirenze nge mbaye mfite ibimurenze nakabaye numva ko nawe ngiye kumusapotinga none uriya ufite ibindenze nawe nambona nk'uciriritse atankeneye bizagenda bite twese tureba ni inyungu nanjye wa wundi ndeba nk'ukomeye yambona nk'uciriritse kandi ntanyakire ko kandi finally twakumvise neza uriya yampaye agaciro harabona nanjye ngomba agaciro kandi ninde wakubwiye ko umuntu yari muto yadakura se sa ese wa wundi we usubiye inyuma yatangiranye ibyo ngibyo afite ni hahandi abantu twisanga cyane bikunze kubaho mu bastari hamwe b'abanyamakuru mu bamubize ugasanga ugitangira wakoraga kuri pasi ndabyibuka ikiganiro twigeze gukora kirapfa tuyongera turagisubiramo nyine dutashye nyuma sinzi uko byagenze kirabura hashize nk'iminsi biravuga ati cya kiganiro cyapfuye turagaruka turakiguha noneho ibaze Rose mu ntangiriro arambwiye pasi wampaye ikiganiro itarengera yica no rebwa n'abantu bangahundi koko mwana wapi shandi bizinda Ejo Rose. Namara kugira babandi benshi ngenderaho. Ndatajya kwitoratoza ngo ntumire. Nshobora kuzisanga musabye ubwo nsabye uwo nimye. Nifunga ubwo ni wa wundi w'imfurutinya gusaba uwo yimye. Nzajya nitoratoza mvuga yantumiye. Kuki wamusuzuguye? Wamufashije akiri hasi akazakuzirikana. Kwari nabwo bikeneye cyane. Ni nabwo bikeneye. Ni nibwo bikeneye cyane. Kuko iyo wamaze nyine ngo kugera aho hejuru, ntabwo kigukeneye. Kandi tujye tunavugisha. Utaje. Utagusapotinze hasi. Hasi. Hejuru si ubundaje kugera gute. Bariza. Ntabwo ugiye kumusapotinga. Nawe muri make uraje ngo umusapotinge. Hari impamvu nyine itumye none ugiye kuza. Yego. Iyo myumvire yo sinyikunda. Rero ugasanga nibyo bintu bituma nshobora kuba yego nyine nisanga nkora muri iyo social media ariko ari uko nkunze ubusitari ariko nanone ku rundi ruhande nkavuga nti ngomba kubugira icyo mbumaze kuko narabugeze sibyo ariko nanone nkavuga ngo hari abantu badateye nkanjye bikundira no mu buzima busa nta bantu urabona ugasanga si n'umusitari nta kintu akora gituma amenyekana ariko ubuzima bw'urabuzi kuva mu gitondo kugera nijoro uciye kuri sitati burekifasiti bafashe wayibonye ranshi bafashe wayibonye aho yasohokeye wahabonye ari mu nzira kigali gisenyi kigali buri detayi y'ubuzima bwe bwose iri kuri sitati yishimye urabibona yababaye urabibona mbifata rero nk'amahitamo y'umuntu hari abantu babikunda ntabwo mbijajinga ariko ku giti cyanjye nkunda kuvuga ngo rimwe na rimwe amakuru dushyira hanze hari igihe abe intwaro zizaturasa ejo hazaza nibyo pe yego sibyo hari igihe zihinduka intwaro zizaturasa ejo hazaza tuvuge umuntu arashatse urugo rushya ruba ruryoshye nta nubwo uba wegisipegitinga ko hari n'ikibazo cyabamo yewe n'amezi atandatu umwaka ushobora gushira uvuga ati si kuki abantu bakabiriza ngo nta rugo ngo banazibone zidakomanya amahembe ngo nta rugo rwa paradizo rubaho ngo kuki babeshya uri kubona ni paradizo kuri Instagram kuri status wirirwa rero washyizeho ibintu yego abantu bari kubibona aho bizajya hari n'abantu bahora wagira ngo bafite akazi kukutokinga abagenzi babo bareba buri kanya ko ariko banazifite ntabwo urabona ikintu gisohotse ugatubona nk'ifoto ukavuga ati none se wari uzi ko ibintu bizaho kugira ngo ubike iyi foto yigo we ariko mpande yewe ibyo byose wavugaga mu mwaka umwe imyaka ibiri itatu ntaguze ejo hageze igihinduka icyo byo byose nibyo bigiye guhinduka ya ntwari izakubita
bigiye guhinduka amasasu ubwayo wari bikurase umuntu agiye ushavuga ngo yego nari nzi ko mubagira ibi bitakubaho ko twatuzi se ko ku isi ariwe ufite paradiso kandi ari abantu babereyeho kwitutwa utuntu tw'udushoka nyine kuri bagenzi babo nyine ni wowe wabahaye intwaro ugasanga nk'ibyo ngibyo ushyirishyize hanze ufite tuvuge nk'urugo rutameze neza urushyize hanze urabwira buri wese arabivuga ejo wenda biranakemutse yego sibyo bimaze gukemuka nta muntu uzabwira ngo nemere ko byakemutse ahubwo azatavuga ati maze imyaka myinshi mu rugo yari yakiriye yamenye kubihandura ntabwo akivuga byarenze urugero ntabwo akivuga amagambo yashize ivuga turiga burya iyahuye nabyo byari bikeya ubu yasobanukiwe ko ari birenze kubera iki nyine ni wowe watanze intwaro zo kwirasa njye rero ku giti cyanjye ntabwo mbremingi ababikunda nta nubwo mbabwira ngo muceceke nta nubwo mbabwira ngo muhishe ibyanyu ni amahitamo yanyu ariko nyine igihe hazasohoka sibyo intambara amasasu ukajya ubona ari kuza wagira ngo ni wowe wayateguye hariya wicara ukenyere uvuge ngo ni njye wabihereye inkoni nimo nkubite nateze rwose umugongo muhonde ni nka kwa kundi ugasanga umuntu ahagaze hariya ari kuvuga undi yego sivupure tuvugishije ukuri nta muntu udahura n'ibyago cyane nta muntu udahura n'ibibazo cyane twese turi abakandida njyewe nkunda kuvuga ngo nyiriho nkihumeka ndi umukandida w'ibintu byose ikizangeraho uzavuga ati pasi ibyo ari byo byose ntabwo yorohewe ariko yari abyiteguye yari abizi ko hari ikizaba kuko nicaye mbyiteguye mbizi ko ndi umukandida wabyo byose n'icyiza kizaba cyane witungura uvuga ngo pasi wari uyu pasi wari umeze utya nari mbizi ko ngihumeka nahagera birashoboka byose rero wowe wicaye ukavuga undi muntu wenda ari mu byago runaka cyangwa ari muri situwasiyo itari nziza kuba uri kumuvuga uri gutegura amabuye inkoni amasasu si byo uzarasheshwa umunsi nawe bizaba bikugezeho kuko wavugaga nk'aho ukingiye ufite urukingo ibyo bintu bitakugeraho uzitegure rero niba atangiye kuvuga ngo twari tuzi ko mwebwe bitabageraho uzavuge ngo yego ni njyewe washyize hariya amabuye ni njye washyize hariya inkoni zizankubita uriya munsi uzicara ukubitwa icyo dukora cyose tujye tumenya yuko ari intwaro zizaturasa umunsi tutazi cyane iyo atari ikintu cyiza turi gushyira hanze kuko uri kugira neza nubwo udateze wenda kuvuga ngo uzayiturwa n'uwo wayigiriye ariko hari abandi hanze baba bashobora kuzavuga ngo ariko uriya muntu yagiraga neza byenze bikunze nubwo ageze no mu byago nyagasana zamutabara wenda we reka kugira icyo ukora ariko waturira iryo jambo ati ntabwo imana yamwibagirwa n'abo yagiriye neza yahaye benshi umunezero nzi ko imana imuzirikana nawe izamutabara hari ikintu rero ikintu cyose dukora iyo atari intwaro nyine iba ari nabyita ni nk'iki nayo yaba intwaro nziza yaba intwaro mbi izakurasa n'intwaro izagutsindagiza cyangwa izaguha imbaraga ejo hazaza njye rero niko mbifata tujye tubyamamaza tubyerekane nta kibazo n'abafana bacu baba babishaka rimwe na rimwe hari igihe ajya kubona abantu bapostinze ngo ntimukavuge ngo ntabwo mukunda kwerekana ibyanyu nk'uko mudafite ibyo mwerekane nta kibazo bifate nk'aho badafite ibyo berekana ariko umunsi nabyo berekana bizaba biri kugaruka nibwo uzamenya abandi byo kwerekana cyangwa abatari bafite icyo berekana amahoro bafite aho ashingiye yego aha uwumva yumvise buri wese ari buze kuza gukuramo ibye dutangira ikiganiro nabivuze yuko pasi ni umugore w'umuhanga uzi ubwenge cyane ku buryo nyine ntabwo ushobora kumva ikiganiro cye ugire ubure ikintu uri buze kuza gusigarana kirenze kandi kimwe pa reka ngaruke kuri kariyeri yawe nyihuza n'ibyo urimo uyu munsi na mbere wari rwiyemezamirimo n'ubwo wari umukinnyi wa filime ese n'ubwo uracyazikina filime ziracyakomeje ntabwo nshobora kuzivamo si ubwo urumva bishoboka ahubwo nuko rimwe na rimwe hari igihe
urebe ugafata igihe cyawe nyine ukavuga ati ni kugira ibindi kira ku murongo nabirangiza nkabona gushyira nibi ku murongo kuko rimwe na rimwe iyo utandaraje uratanyuka undi ubwengezi wa mwana we hari igihe yicara ukavuga ngo abadusingiza benshi nibo bazadutuka ajya cyane nuko rimwe na rimwe abantu bakoresha ama fake account babe badakoresha ama fake account ugakora ama screenshot y'abantu bagushima ukagenda aho bari kugutuka ushobora gusanga ari babandi bagarutse yego rero hari igihe wicara ukavuga ngo ibi bintu ndimo yego abantu babikunze barishimye ndabahereza ibyo bashaka cyane rwose bo nta nubwo babaza imvune amafaranga ibiki byose bijyagiye bo bari kwireba resultats ya byagenze neza noneho baragushimye barageze ute ejo hazaza igihe uzisanga muri situation uri kwicuza bya bindi wakoraga kuko wenda nta yindi plan B nta kindi kintu wateguye niwe azajya bavuga kuriya nawe kigoryo yashoraga muri sinema nk'utafite ubwenge yari amafaranga yari afite yo kurajugunya kubera iki kuko bitagenze neza sibyo rero niyo mpamvu njye ntago njya ngendera ku bantu nkuko nabikubwiye sinjye ngenda ku bantu ndicara nkavuga ngo ubuzima bwanjye ndabushaka he sibyo nkavuga nti igihe kirageze nkora filime ndazikunda ni n'impano sinteze kuzireka mu by'ukuri filime ni urugendo kugira ngo filime izabe business nziza nakwicara nkavuga ngo ni business nziza nakwicara ngakora ntabwo ari imbere y'imyaka itanu ese ndetaye ari kwicara imyaka itanu hora mvunika nshora ibyo rimwe na rimwe bitazinjira si byo ese ejo hageze igihinduka yego birashoboka ibyo nzasigarana ijambo turagukunda nzasigarana ijambo wakoze ibintu byiza ndavuga okay ugomba kugira undi murongo w'ubuzima fata nkawushyira ku murongo na bya bindi ntabiretse sinabirengagije kuko n'isaha ndabashimira cyane abafana banjye abakunzi banjye nibo bansapotinga no mu kazi nkora iyi saha umuntu arampamagara ari muri Kenya ari muri Omani ari hehe akambwira ati ndashaka itike y'indege nkayimukatira atari no mu gihugu akanyohereza amafaranga kuri telefoni umuntu akampamagara ari kure ntanamuzi pe ati ndashaka asiranse wow yego hari kaba n'umufana uhereza undi asiranse umuntu akanambwira n'umuntu amuhaye nimero yanjye simuzi pe kambwira undi runaka umpaye nimero yawe ngo utanga asiranse kumbi ntiyari ananze we hari uwigeze kuza ashaka asiranse ndayimuha kuri telefone bisanzwe agiye kohereza kuri telefone ambajije amazina ndamuyamubwira ngo wowe undi umustari urumva uwayimuhaye aranzi ariko we ntanubwo yari yamenye ariko mu gihe amazina ahita amenya urumva n'ubundi siyo nibo bansapotinga ariko nkavuga nti basi kabanze bizinesi nyishyire ku murongo nimara kujya ku murongo nzagaruka n'ubundi filime nzikore ariko nzikore ntuje mvuga ngo hariya hari akazi kari kunyinjiriza na hano hari akandi ndi kurwana nako kugira ngo ejo kazanyinjiriza ariko ne guhagarara ahantu hamwe gusa ni nacyo nari ngiye kwitsaho ndi kubaza ngo abantu benshi tuzi by'umwihariko yaba ari muri sinema cyangwa no mu busitar hano mu Rwanda wenda reka no kuvuga ngo abantu benshi harimo bamwe na bamwe hari abantu tubona bituma twebwe twibaza n'abantu wenda badukurikiye aka kanya bashobora kwibaza icyo kibazo ukavuga ngo abantu bajya bakina za filime baririmba bagira gute kubera icyo abenshi tujya kumva twumva ubuzima bwabo burangiye ukuntu bukarangira nabi biriya bintu babamo nta mafaranga abamo biriya bintu babamo amafaranga yabo bagira bayashora ahantu habi wowe donc ni gute wabashije kwe nyine kuko uri umwe mu bantu babaye successful muri bino bintu watangiye muri sinema uri mutoya uri umwana mutoya uyu munsi sinema wabayemo successful byagenze neza hanyuma ubashije no gusa nk'uyivuyemo ariko donc ubashije no kujya mu yindi business ubashije kuinvestisa mu kindi kintu na cy'uyu munsi kirimo kigenda neza ni ukubera icyo abandi bantu bo nyine tubona akenshi barangira uko barangira nyine ukagira ngo wa mugani yatahiye ko bamubwiye ko bamukunda nimba
habiki muri biriya bintu nta amafaranga abamo abamo bayakoresha nabi wowe ubwenge bwo bwo kubivamo kavuga kuti icyo gikundiro nta kibazo mukomeze mu nkunde ariko mushaka no kunkunda handi yego ikintu cy'ambere nyine nkuko nakubwiye hari igihe umuntu yirengagiza igihe ibihe uko bigenda bisimbora yego kandi kiba kizabejo nta cyose sibyo lo uyu munsi nshobora kuba mfite aho nkura ariko nta kintu gihamya ko ejo nzaba nyakura sibyo nibyo tuvugisha ukuri n'abantu bakora filime tuvuge isaha ibira binjiriza sibyo bakabasha kubona aya mafaranga ariko nuko ntago bazana filime ngo binjize ntacyo bashoye sibyo barabanza bagashora nashaka bishore miliyoni 10 zinjize 15 ariko yabanje gushora umutsi za miliyoni 10 zo gushora utazibonye za 15 uzazibona rero ni ho umuntu yibagirwa ko amafaranga kuba nyafite nonaha ntago bimpa security yo kujonza abanya afite sibyo uyu munsi nakora filime abantu bakansingiza ukoresha mwiza uduhemba neza udufata neza utugira ute bakanshima pe yego ariko uyu munsi ndi boss nimba ntagifite ayo kubahemba bazakorera abandi nimba ntakiri gukora filime bazareba izindi sibyo ariko ngiye nzasubira hehe hari n'igihe nshobora kuba hariho nzahamagara ntanyitabe ngiye kumusaba na support yuko nyine ntimuri buvugane umushahara ugiye kumubwira ati wamfasha basi ntihagire ikinjira nzakwishura hanyange no kukwitaba rero ngiyewe nk'uko nabikubwiye mpora nzi ko ejo ntago mpazi nshobora kuba nizeye ko ndi gukora uyu munsi ndi kubona amafaranga nkaba numva ko ntegereje menshi cyane y'ikirenga ngo nzajye gukubita nkubite iki business kibyibushye hariya ariko icyo gihe nyateganya nshobora no kuvuga ngo nko mu myaka ibiri ndi gukorera ya ndi kwinjiza ya ngiye gukora cyane mu myaka ibiri nzatura iki business aho muri iyo myaka ibiri ukazisanga nayo kugura intebe iyi ntebe utayafite mu by'ukuri kuruta uko wahera hasi ukavuga uti mfite makeya kandi ntangiye aka buriya kubaka icyo watangiye biroroshye ariko gutangira biragora gutegereza ko hari ikintu runaka kizaba ubuzima bukagira uburyo buhinduramo ibintu kuko ntabwo tuba tubizi ugategereza ko uwo munsi ari bwuzatekereza icyo gihe n'ubwonko buba bwahagaze burya ntuba ugitekereza neza ahubwo tegura plan B ntekereza ko ikibazo cyose nk'umuntu uba waragiye hariya bakamukunda nyine iyo utasize ahantu hose amabuye n'inkoni zizagukubita nibyo navugaga niba ntaraje hano ngo nihenure niyemere ku bantu niba ntaraje hano ngo mvuge umuntu museke sibyo sebye nta kintu na kimwe nitayeho musebye nk'aho yambaye umubiri nkaba nambaye icyuma kabisa ngo mbe nzi neza ko ejo nzagaruka kwa Host TV show mvuga ngo Host noneho mukigikire muri business ndi gukora sibyo basi noneho babana bakanyumva akavuga ati yakoze biriya turamukunda ubona ntaradukenera twe tumushyigikire hano aho ntabwo nzagira ipfunwe yego cyo kuza kwaka support mu bindi nagiyemo ariko ikibazo twibagirwa ni uri shuwa ko igihe kizaba cyahindutse uzaba ufite n'imbaraga zo kubona uburyo wimuka naho wimukira erega ibintu hari igihe bidahinduka gake gake bigahindukira gutya imbehe kiyubika ngo pa ukabyuka igitondo iyo utararyama mu nzu uzi ko ugiye kuryama kurara mu nzu ngo birangire ubona ko urari hanze ntabwo wasobanukirwa icyo kintu hari umunsi naryamye mu nzu nzi ko nawe mu nzu bucya ndi mu muhanda gute nakwibagirwa ko icyo kintu kibaho se gishoboka kandi hari umunsi saa mbiri z'ijoro saa tatu z'ijoro nasashe nkajya mu buriri nkaryama saa munani zikansanga mu muhanda ntigeze mbitekereza ntigeze
numva ko nibyo bintu bi planning ariko kuko igihe gihinduka kandi ntago gihinduka mu mwaka imwe na imwe twibeshya ko igihe gifata umwaka kugira gihinduka cyangwa igihe gifata amezi kugira gihinduka ukumva ko mu gihe bizaba biri guhinduka muri uwo mwaka muri ayo mezi uzaba uri gushaka plan B hari igihe kitagutegereza umunota umwe pa ukisanga ibintu byose byahagaze iyo experience rero nge ndayifite niyo mpamvu ntajya mbaho na rimwe mu buzima bwanjye nizera process yo kuzagira icyo nkora icyo ntakoze isaha ubwo ntagihari imana ni nk'umugisha kizaza ariko mutwe wanjye ntacyo ubwo icyo ntekereza ndagikora cyangwa basimbe ndi muri process zo kugikora mvuga ngo ntago ari ikintu ntago ari nuza uyu mutako ndi bugende ngo nterure hari ni ikintu ntegura nkuko na wi studio wafashe igihe cyo kuyitegura uraza urambagiza inzu ushaka idotere tuzajyamo ushaka background nyine ni process ariko iyo wicara ukajya uvuga ngo hari umutsi nzakora studio ntutangire gushaka inzu utangira ushitekereza intebe iyi saha biba bikiri mu mutwe cyane nge rero nta kintu kijya kiba mu mutwe kijya mu bikorwa ubwo ibintu ni bibiri niba kitarari cyo kubaho ntigihari niba ari kibaho ndi muri process zacyo cyangwa nagikoze ibintu ni bibiri kuko gutekereza ndabizi ku munota umuhindura ibintu byo hari umuntu uzipfa hari umuntu uzi bari bakubwira ngo yapfuye saa sita na saa saba ni saa sita n'umunota mirongo itatu n'umwe ntabwo ari saa sita n'iminota mirongo itatu bivuze saa sita n'iminota mirongo itatu yari muzima saa sita n'iminota mirongo itatu n'imwe yari muzima umunota umwe urangiza ubuzima umunota umwe uhindura ubuzima bukaba bwiza niyo mpamvu rero ntabwo njye nize abantu benshi bizera process kavuga ngo aha ndacyabona amafaranga birakinjira biracyagenda ubuse nijya mu bindi barabimbwiye ugasanga umuntu arambwiye bazakwibagirwa ubuse wabanje n'umugabo wanjye arabimbwiye arambwiye none se ko muri bizinesi ugiyemo ukeneye abafana bawe ngo bazagushyigikire ntibazakwibagirwa tubasikoraga filime gatuma nyine kabikajya wenda bakibuka unanyuzemo wamamaze babimenye ariko we kuzima ariko iyo filime nayo ni amafaranga iyo filime nayo ni umwanya nzabona umwanya wo gufokasinga ku kazi gute ndi muri filime ku bantu bazi amafilime nicyo gihe mbyuka saa kumi n'igice nkataha saa saba z'ijoro babibona kuriya niyo mpamvu mujya mutubaza ibibazo ngo nyuma ya filime se ukora iki ukora iki se wakora iki wakora iki ahubwo muri izo saha birashoboka ni nako kazi gakomeye kabaho nzi mu buzima bwanjye nta n'akandi kazi kabaho ntese pa nimba ari uko aya masaha biba bimeze wubaka ute umuntu aba umugore ate nibyo nkubwira ko iyo uri umugore iyo uri urabimanajinga agiye kujya se cyanjye byagiye binyorohera kuko umugabo wanjye akenshi aba agari hanze ariko ndibaza uhari anabyumva uhari we biragoye yakwibera umukinnyi sibyo ariko kuvuga ngo ubaye umuproducer ubaye umudirector uri butahe niyo sasa butaha usanga uri gutegura akazi k'ejo uri bukominika abantu bazaza ejo uri bubabwira ibyo bazazana niba ari costume ikenewe niba ari ibiki urabakominika usanga uryamye saa munani amasaha abiri n'igice atatu saa kumi n'imwe byuke none nibyo ndi bufatanye n'akazi none se nintandaraza bikasanga filime sinyikoze neza akazi sinyikoze neza ibintu byose ntibigenze neza beta rero uzanye bagirwa za bataramenye unkunda ahora hari iyi saha aho wajya hariho hose aravuga ati pasi njya nkunda kubivuga hari umudamu ubungubu navuga dusa mwitumura umukiriya sinzi ukuntu namwita yarankundaga ku rwego yarambwiye ati ubyara rero nashatse nimero yawe ngo nze kuguhemba ndavuga ntari kubure pasi ntabwo ari ntabwo yamakariwe yego tisiyo uri kumva aho amenyeye akazi nkora iyi saha no mu kazi kuko nyuma y'amatike y'indege
nyuma ya assurance tugira nibya beka bya mobile money bya IP none nge no kongera mo MoneyGram na Western Union wow urumva noneho iwe no mukazi yumvishe ngushaka kubitsa 3350 cyangwa 3500 kuri mobile money ahita yakwaka kamwe ngo pa shyiraho ibikirizo uyu muntu 3500 ndayakuzanira nimugoroba kayamwaka ntaho aho akorera ntaho hahuriye naho nkorera ariko umukozi warazana moto akaza kuzasa amafaranga iwacu urumva afite chantier afata liste y'abantu barenga ijana akaba guhereza ngo bahembe kuri mobile money kugira ngo byibuze niyo nyungu teye uyibone afite ikinamba arazana abanambuka bahembe mu byukuri ntana niwe kubyikorera ariko akantu kose kagusupporting undi yo niwe urikumva rero abo bantu barahari mu buzima niyo wagira babiri sinjye kubeshya umuntu aranezeza nkumva nyine ariko nyine numva nari ngiye kurira ariko gutera urumva n'urukundo nyine ruri haje ku rwego cyane hari igihe nko muri weekend niba nda ntakoze hari igihe ashobora kumbwira ati wanyejeje aya mafaranga ndi kuzenguruka na miliyoni zirindwi kandi ntabwo na awundi muntu uraziho ati basi uri hehe ngucaho basi nyaguhereza amve mu ntoki ndi kuzenguruka kandi nawe ndi muntu naya urukumva urwo rukundo rero umuntu ugukunda bahari igihe cyose kandi anashimishwa no kuba watekereje plan B anashimishwa no kuba uri gutekereza ejo hazaza sibyo ariko utagukunda nyine ubwo yishakiraga ibyo nyine ntabwo yita uwo ni wa wundi n'ubundi still wari kuzavuga ati nubundi yari yaradamaraye wagira ngo yari yizeye ejo ni uzabivuga sibyo yari ibintu byanjye byose byagenda neza nta nubwo ari uko niyo plan B nakoze byose bitapfa njye nkora nizeye ko ibintu byose nakubwiye ngo imbehe yakwibuka umunota umwe segonda rimwe ibyo ubwo ntibituma ubaho mu bwoba ntabwo mbaho mu bwoba ahubwo mbaho nshaka icyo gukora haba nzi neza ko none se iyo turi kubaka inzu igihe cyose ntuteganya plan B yego uteganya plan B nk'uko ushobora kuvuga ngo ahangaha ndi kubaka hageze iki ukafata niba ari ka kantu uzakazimya umuriro nuko se ufite ubwoba bw'uko inzu yawe izashya ariko ni plan B sibyo ako nako bakaba karimo nako bakaba karimo ko kuvuga ngo niyubakiye inzu impenze iramvunnye none ugafata iyo asilanse ukavuga ati ntazahomba burundu yego nyine iteka ryose si bisobanuye yuko ubayeho mu bwoba ahubwo ubayeho ushaka ikintu cyaguha security ya bya bindi utekereza ko byaba ahubwo ikibazo nuko waba udatekereza ko bibaho ukajyaho nyine wumva yuko ibintu byose bizagenda bikazakugwaho nicyo kibazo niyo mpamvu ndara kubwira abantu mibare iyo mibare ejo ntabwo ari wowe uhagena twese tubaye twahagena twakwiyandikira ibyiza buri wese inkuru y'ubuzima bwe ari wiyandika iyo twakwiyandikira yaba ari igitanga nuri ubona wagezeyo umubwiye ngo yiyandikire inkuru y'ubuzima wahita usanga igitabo cy'ubuzima bwe bwose agiciye kandi wabonaga agezeyo agiciye kuko rimwe na rimwe hari n'igihe aho umuntu tuba tumubona ataba ari izo nzozi ze yasanga igitabo cye giciye agatangira kuva kuri paji ya mbere ahindura niba rero atari kubwe twandika igitabo cy'ubuzima bwacu umwanditsi ntituzi ibyo atubikiye nta n'inyuguti iyi saha nzi aha umunota ndi kuvugiraho ntabwo nzi mu minota itanu ibiri iri imbere ntabwo uzi ntabwo mpazi ngomba kubaho rero nk'utahazi aho kugira ngo nicuze nzavuge ngo naragerageje nibyo navugaga ko bidasobanuye ko nanjye mfite security ariko ntacyo nakwishinja kuko wavuga ngo ibishoboka byose kugira ngo mu mbaraga zanjye mu bitekerezo byanjye mu bushobozi bwanjye naragerageje ariko isi yabyanze imbaraga nakoresheje nari nkeneye izirenzeho ntari mfite nari kuzikura he nakoze ibyo nari nshoboye ntabwo wibreaming uravuga ngo ubu nyine naho isi yanjyanye naho ndahakira ariko ikibi ni ukugera ahantu ukazajya uhora wicuza nta na rimwe icyo kintu kirakubaho ukagera ahantu ukicuza ukavuga ngo iyo mbimenya
cyase navuga ngo nago birambaho ariko nago birambaho mu kintu gifatika kintu gifatika ndakitondera cyane ndakitondera cyane cyane niyo mpamvu nakubwiye ngo nirinda amatwi y'abantu bose inama ndazakira inama ndazakira suko ntumva suko ntagirwe inama inama ndazakira ariko ndabanza nkareba izo nama ni zanje ni zuriya zireba nje zireba we nyine biragoye biragoye ko nge ubuganje nakwisanga nitengushye ntago birambaho mu kintu gifatika bishobora kumbaho mu tuntu turangoroshye dusanzwe kwa kundi nk'abantu tugura online ugatuma nk'urukweto cyangwa ugatuma nk'utuntu ugatubona twagutengushye nyine ariko mu byemezo bifatika bikomeye ntago nditenguha na rimwe ntago nditenguha na rimwe urakora ikintu uvuga uti aha hantu pa ntago nditenguha kubera ko washyizemo ntago nditenguha kubera ko nshobora gutinda gufata icyemezo nshobora nyine nshobora kugera aho buri wese wenda atanabyumva ariko iyo nagifashe bisaba igihe buri wese akaza kubona ariko cyari cyo cyemezo kizima kubera ko nyine njyewe nkange ubwanjye kereka ikireba undi muntu ikireba Rose nawe namugira inama nkamubwira uko mbyumva nkange ariko nkamubwira nti wowe uzi ibyo ntazi wowe ufite detaye ntafite kuko buriya kenshi iyo tugiri kugira inama ugira detaye ugira ibyo umuntu yaguhaye uri kugenderaho yego ariko tukibagirwa ko uwo waduhaye ibyo tugenderaho hari icyo yabitse ntabwo ijana ku ijana byose yabishyize ku isahani hari icyo yabitse kandi icyo niryo pfundo niryo rinarimo igisubizo burya yego ngiye nkugiriye kuri bya bintu nzaniye kandi ipfundo warizirikiye hano sibyo rero nkubwira nti nkurikije ibi umbwiye cyumva gutya ariko ushyizemo na bya bindi bitavugwa kuko buri muntu wese agira ibivugwa n'ibitavugwa muri we yego cyane buri wese agira ibivugwa n'ibitavugwa muri we ufashe ibi wambwiye ukagira ko na bya bindi ufite bitavugwa niwe wakwikuramo igisubizo kandi ushingire kuri biriya bitavugwa nibyo bikomeye impamvu bitavugwa ni uko ari byo bintu bikomeye nibyo by'agaciro kanini niho hari ipfundo niho harimo n'igisubizo rero akenshi abantu benshi bashingira ku byo turi kubona bya bindi bitavugwa bakabyirengagiza kandi ari byo bibitse ukuri n'igisubizo njye rero nkange uzi detaye uzi byose uzi ABCD ibyo nakubwira nibyo ntakubwira ndicara nkigosora nkicu gusa kwa kundi ufata ukakunguta nkishyira hasi kwibwiza ukoresha uriya ari kukugira inama kuko atazi ari kukugira inama kuko atazi kukugira inama kuko atazi ubimubwiye nabyo ashobora kuba yahindura inama wowe uzi byose wowe uzi ijana ku ijana byose itekerezeho igisubizo kiri muri wowe rero akenshi ntabwo nditenguha mu bintu bifatika bikomeye ntabwo nditenguha ubundi uhagarara nawe yakomeza ariko reka njye mu tubazo tw'amatsiko kugira ngo nzira kukurekura ujye mu kazi wenda n'abantu tuzi kuza ku mbese iyo uri gusobanura ibintu umuntu wese yumva akomeza akabyumva kuko buri kantu kose uvuga kaba karimo akantu k'ubwenge uri buze kuza gusigarana mu mutima wawe kandi kari buze kuza kugufasha mu buzima urugo kuri wowe kavuga urugo rwawe twagarutse mu rugo mu muryango urugo rwa Pasi urusobanura ute tugeze mu rugo tujya gusura Pasi iwe tujyaniye mu bitekerezo by'abantu impamvu ntakunda kuvugagira mu rugo ni ukubera ko akenshi ibyo tuvuga kuri kamera n'ubuzima bwacu bwite hari igihe biba bihabanye hari ababeshya hari n'abatabeshya yego nyine hari igihe nanjye navuga hari igihe biba bihabanye rimwe na rimwe ugasanga kuvuga ku bintu byawe cyangwa bikureba by'umuryango wawe bigiye gutera umuntu kwibaza ngo se ibyo avuga ari byo nyine
ugasanga rimwe na rimwe ntago bigiye gufasha umuntu kwera ko nyine uri kuvuga ibyavuwe cyo munzu ndani wa nibyo nakubwira rimwe na rimwe utana bivuga neza kwera ko ntago ukunda kujya muri detail nyinshi sibyo nkuko nabikubwiye ntago ngiye kujya aho mvuge ngo urugo rwaye ni paradiso nyine byo byabindi nakubwiye uburi gutanga utubuye nitubwirwa ariko muri rusange nge mvugiye urugo urugo rwakabaye ahantu umuntu anezererwa umuntu ahantu aruhukira umuntu yumva ari ahantu akwiye kuba ari igihe cyose yishimye ababaye igihuzumva igihubabaye ndashaka gutaha gusurugo gusurugo igihe wumva wishimye ukumva ntushaka gutaha ngo nta rugo rurimo numva ari ahantu buri kintu cyose kiri mu mutima wawe kimeze numva ariho hantu hambere yego sinzi niba wenda byaje byakubaho ikintu kigushimishije kirenze ukumva tuhamagara yemwe cyane yabari no mu nama ukumva wambwiye uyu ntago ashobora gusohoka ubu ngubu ngo mubwiye umunota umwe nawe harakantu kari kundi cyangwa waba ubabaye ugahita okay hari igihe ushobora kuvuga ngo hanjye bimbaho nkavuga ngo ndamuhangayika kesha cyane nk'iyo nkuko atari mu gihugu ni muhangayikisha ataharise adahari ngo agiye n'icyabikoraho akaba ari ibyo wenda utekereza ako tuvuge muri rusange wenda ikintu kikubabaje wumva ntacyo bivuze kumugeraho cyane cyangwa hari aricyo yagikoraho tugahita tuvuga ati yanyitabye nkamubwira ibimbayeho igihe cyose rero urugo rwawe umupatina wawe atari uwo muntu njye mba numva ko nyine hari ikiri cyo gukosora hakiri cyo gukoraho njye niko numva urugo ni ahantu wumva ukwiye kubura iteka bitavuge ngo turyame mu rugo duhore mu rugo ngomba kuba mpari ngomba kuhirirwa ngomba kuba kumenya ibyaho byose ahantu umutima wawe uri nubwo uri hano hahandi ushobora no kumuhamagara ukamubwira ibikubayeho ariko muri detail ko ari kuri telefone ukajya uvuga ngo ndatarya ari muri history zirambuye cyangwa waba ubabaye ukumva ndataha ryari byibuze amhobere numva umutima ugize ngo uratuje igihe cyose rero urugo atari gutyo rumukomereye uracyafite byinshi byo gukora niko nabivuga mbivuze muri rusange ntabwo mvuze njye kwenge ndinge ubwo rwanje niyo mpamvu ntajya ndupostinga niyo mpamvu na byose ntashya nyine ngiyewe urugo rwanje n'urwanje sibyo ntago rero ngiye kuvuga ngo ngiye gutanga urugero ku rugo rwanje buri wese abijajinge cyangwa byumva uko ashaka cyane ko ni gake umuntu yakubwira ngo urugo rwanje ntiruryoshye ni gake kereka iyo yananiwe swata yaruvuyemo cyangwa hari izindi mpamvu nka bya bindi twavugaga kare cyangwa arabitega nyine kubwo impamvu runaka ariko iyo agishoboye agifite imbaraga zo kurwana n'ubundi irakubwira ngo ni paradiso kandi koko ndanezerewe si byo ndanezerewe ariko reka mve muri njye njye muri rusange mvugire muri rusange buri wese wumva atari aho hantu urugo rw'atari aho hantu aracyafite byinshi byo gukora aracyafite urugendo kuri wowe umugore mwiza ni umugore umeze gute ibyo bintu nabyo rero bijya bingora kubisobanura kuko umugore mwiza akenshi bigendana n'uwo bubakanye si byo bigendana n'uwo bubakanye kubera ko nshobora kuvuga ngo umugore mwiza ni umugore w'umukozi umugore ugira isuku umugore w'umunyabwenge sibyo ariko ngihera ku mugore w'umukozi undi we umugabo we akunda umugore wicara mu rugo akarera abana ubwo kivuga umugore w'umukozi wo ntago akira umugore mwiza kuri uwo mugabo yego tayari byapfuye sibyo rero mvugiye muri rusange kugira ngo njyewe niyumve nk'umugore mwiza sibyo ntago bishingira ku uwo runaka na runaka badefinisa wumva ari umugore mwiza yego ahubwo bishingira ku kuba njyewe uzi urugo rwanjye nzi umugabo twubakanye nzi abana nabyaye nkora icyo nsabwa gukora
nkora icyo nsabwa gukora yego turi buhurizeho turi bwumvikaneho n'umugabo wanjye niba umugabo wanjye akunda umugabo umukozi simbo munebwe yego sibyo niba umugabo wanjye akunda isuku mu byukuri isuku n'ubuzima byo ntago twakabaye tubigarukaho n'ano umuntu akubwira ngo ntago ayikunda ariko niba igira isuku nicake mbe ntayigiraga nicake mbe ntayikundaga uko byagenda kose ngerageze guhura n'ibyifuzo hahandi nawe ari bugere mu rugo akumva ni mu rugo rwo niko yakabaye ari sibyo nge rero numva ko umugore mwiza no kumenya uwo mwubakanye urugo rwawe urwariro ushobora no kuvuga ngo umugore mwiza n'uwita kubana mu gihugu wowe bitewe nuko kuvuga ati kwita kubana bari kwiga nabi yego sibyo ntacyo bimaze kuruta uko njyewe hari ukubwira ati njye nanabasiga bakiri batoya nkajya mu mahanga nkakora nkongeza amafaranga abantu bakiga neza nkazagaruka amaze kwiyubaka wenda niko abyumva sibyo sibyo ko rimwe na rimwe nongera nkagaruka ngo iki gihe hari igihe uba witekerejeho ntutekereze kuri ba bana ejo ukazisanga ukasanga warebaga wowe warebye abana nabyo bikakugiraho ingaruka ariko icyo nemera kuba umugore mwiza ni ukugerageza gukora icyo ugomba gukora inshingano zawe icyo usabwa mu rugo urimo ku muntu mubana no mu bo mubana yego niko njyewe mbyemera kuko iyo tugiye kubishushanya ushobora kubishushanya hano umuntu agahita avuga ati mfite umugore mubi we nakamye kandi mu by'ukuri uwo mugore ari kuba we kuko ari byawe ariwe yashakaga tuvuga niba uje ukavuga ati umugore abagomba kwiyitaho agahora asa neza ugasanga wenda umugabo yamuhinduye umukozi wo mu rugo nibyo yamushatsemo yamushatse ashaka icyo tu yashatse ashaka umuntu uzabyuka agakoropa akajya mu gikoni mbese ni wa muntu unamubona yicaye gato akavuga ati ko wicaye yego baba sibyo hano undi yisanze ameze nk'umukozi kubera wa mugabo kandi mu by'ukuri rimwe na rimwe abikora ngo amushimishe kuko azi ko namubona yambaye neza yiteye aka make up yicaye ari mubaze ako ubwo wicaye ntabyo gukora ubu imyenda bafuze ejo irateye yabaye umugore mwiza kuri wa mugabo we ahubwo utangiye gucanga wa mugabo utangiye kumwereka abandi bagore beza batabaye batakoze bya bindi batabaye wa udashaka amushaka wagatangira kumushakamo babiri uramushaka nk'umukozi kandi ufite makeup kandi wicaye kandi aticaye ndetse bibangirwa mu muntu umwe ntibishoboka ahubwo ureba uvuge ngo umugore wanjye ni mwiza kuri njye ese niba mpora namugize n'inyana acuritse nacurukuye uyu ndi gutekereza yakabaye we afite uburyo bwo kuba we muri ibi ngibi ese urashaka ko asa neza niba waramwangiye ko akora urashaka ko asa neza wibutse kumereza amafaranga yo kujya muri salo izo makeup ushaka ko yisiga urashobora ko azifite yabaye mwiza k'uwo wamugize we kandi disi aba yumva ari ibyo bikunejeje kubera ko iyo yicaye urababara iyo yicaye iyo atari wowe watetse ngo ngwaranuka ibitunguru kandi iyo atari wowe watetse urababara kandi nahisha kare akajya muri dusha kwitegura uri burakane usanze ibiryo byahoze urashaka ko bihagera bishya neza uhageze muri macyo ugomba gusanga kiri mu gikoni yari agitetse mu by'ukuri icyo tuvugisha ukuri ngendo ngira nkagaruka uwo muntu tujajinga si ibyo iyo twicaye tukavuga ngo ugasanga umuntu ngo ari kunuka ibitunguru ari kunuka ibitunguru ashobora kuba umugabo wasanze atanabinuka yatavuga ngo si we watetse ni ikimenyetso kiri bugaragaze ko yari ari mu gikoni ari gutanga abagabo rimwe na rimwe nyine tuvuga ibintu tutari mu nkweto z'abandi iyo atamusanze nyine ntabwo turi mu nkweto z'abandi rimwe na rimwe asanze utari bizi ahita abona uwo munsi wese wiriwe wicaye ukamekinga shuwa ko asanga ukiri muri icyo gitunguru kugira yizere ko ariwe watetse ujye dusha kureba uri kwiyushya uri kuvuga utya ugira utyo kandi wenda nta n'icyo
you know niwe narimwe uri no kumufera kugira ngo kubera kuri ga niwe yashatse kubaho yego ya hago yaretse ngo umuhicyo ufite we ari kugupushinga kugira ikimuharonaka noneho bikarangira uvuga rero suko afite umwanda suko iki ariko kavuga ati ninoga mukanya ari buze kunyurira ambire ngo uruho kwica gusukareba televiziyo ukisigara ruje areve kwicara muri televiziyo kandi kuva musameza mu gitondo ntiyara hari kugera saa 2 wenda ibyo byose byo bikora sambiri nibwo hose ariko kabuzi ko nibasanga usa neza ari kugucurira uruho kwirirwa muri televiziyo gusa n'amaruje areve wateretse inzara akavuga rero ndogaje abone ko ndiwe nabi narindi gukora basi njya gutanza ngo warangije guteka nticaye tuganire dusangire umeze neza apana kuba tugiye kumeza umaze kunegurira ugiye muri dushe ngenge ubimubwira icyo gihe urumva icyo kuvuga ngo byahoze wenda ushobora kubishyusha cyangwa ukajya ikindi ubikoreraho ubikorera cyangwa ugashyira muri microonde ariko ntabwo nawe uri bukizane cyane kubera ko wamusabye ko yitegura agomba gusoza ibyo akora kare sibyo wambwiye ati ndi usanze usa neza akanakubwiye ati burya rero nta nakaruje nkigira urakagura yanga kukisiga sesa ndi yo wambaye neza ndamuko iyo wambaye akakabutura akajipo usa neza iyo myenda rero ifite yayibitse yanze kuyambara ibyo byose bimenye akenshi akenshi abagore babi bariho abagabo babi bariho abagore beza bariho abagabo beza bariho ariko akenshi hari igihe umuntu aba ari we uba wamugezeho yego nubwo udakunda kuvuga ku buzima buri privé wowe wipanga mu buhe wowe wumvura uhe mugore wumvura uhe mugore njyewe rero nduwe icyo wampaye se nkubeshye ntabwo nakubeshyeho iyo bishatse iyo abishatse uba mwiza yabishaka ukavuga si ukuvuga ngo mba mubi ahubwo ndi umuntu se mbivuge gute ndi umuntu w'amarangamutima yego hari abantu amarangamutima bayabika ahantu kure njye ndi umuntu w'amarangamutima nishimye ndishima buri muntu wese unzengurutse ibyo byishimo arabisoroma ariko nanone ntameze neza mu marangamutima ikintu wafatamo buri muntu wese uri ku ruhande rwawe niko kuri nta kintu wafatamo abigenderamo ntabigenderamo ngo wenda ndamutuka cyangwa mubwira nabi ahubwo nanjye ubwanjye urumva nk'uko nabikubwiye iyo ntameze neza ntabwo nyine birangora nanubwo mba nibuka ni icy'ingenzi rimwe na rimwe ntabwo ari ibihe bikunze kumbaho yego ariko ntabwo nabeshya yego iyo meze neza mu marangamutima nishimye ewa wavuga ati ubundi uyu umuntu nuyu ariko ntameze neza mu marangamutima nanjye ubwanjye ndiyibagirwa sinakubeshya nanjye ubwanjye ndiyibagirwa nshobora kuba mfite porosesure ingana kuri iriho inkweto nziza nyinshi ariko nkisanga kuva kwa mbere kujya kwa gatanu rwa rundi runyorohereza nyuzaho akatambaro gatoya cyangwa akarenjete gatoya nkahita nambara nkagenda yego ntabwo uwo muntu rero nawe ubwo utari kwiyibuka sintekereza ko yakwibuka ngo nzenguruke yego yego nibyibonyeho hari igihe nigeze kugira ko gahe iwana mbyibonaho pe nkagerageza sinzi gupretendinga nkagerageza wenda gupretendinga mugerageze gukomeza kubona ari we ariko nkabona ndi sti ntabwo bikunda
biragoye nyine birakuvuna kugira ngo washe gukora icyo kintu nko gufata igikise nkajya ushinga mu mwenge w'urushinge nkabona ntibikunda nyine hahandi simbizi nge rero ntago navuga ngo ndi umugore mwiza ndi nyine ukomeze ngiye maranga mutima yanjye nibyo bimpi bisohoka ntaguzi kwijisha ntaguzi kuba ntaguzi uburyarya sinzi gupretend sinzi kubwo ntariwe no mu bantu tuziranye nyine niba uri inshuti nziza ewa ntago bisaba ko nkubwira kuri inshuti yanjye nziza ahubwo urabona ko Pascaline ahora hari kubwa kuko narakubonye mu bushuti bwiza kandi niba ntakubonye mu bushuti bwiza niba ntakubonyemo nawe umu inshuti nakubereye atari yo wa mbere yo cyangwa nyine nkabona ntibihura kuko nabyo ntutinda kubibona ntago ndi bupretendi ubwo ntago bihura ikidahari ntago gihari ikidahari kwa Pascaline ntigihari si njye burya ikidahari ntigihari yego igihari kirahari ni ibintu ni bibiri sinjya mbakazi uyaza wake ngaho nguko ushobora gusanga hari n'abandi bantu muhuje nk'icyo kintu nawe nyine ashobora kuba ndabikunda yego okay hari aho ubona bikenewe bikeneye ko ushobora kwiga hari aho ubona bikenewe pe ariko ku rundi ruhande ntabwo aho bikenerwa ari henshi cyane kuko isi muri iyi si uburyarya buratumaze njye rero mparanira ukuri nzanabizira nzabizira pe ndabizi ko nzabizira kubera gushaka kuvuga hari n'igihe ngira imana ngo impindure ariko impindura mara iki kintu ndumva ndashaka kubaho nyine meze nk'uyu ndashaka ibyo bajya bita ngo kuba umunyarwanda mana papa rero ngira umunyarwanda ndi umunyarwanda kazi ngira umunyarwanda kuko baba bakubwira muri isi rero uzahabasha kandi njyewe ubonye utari mwiza ku buzima bwanjye utari mwiza muri rusange tuvuge niba ushaka kuba yari mwiza mubi abandi ngira ubwo baravuga ngo inkoni ikubise mukeba uyirenze urugo ubwo nanjye rero si mu nyangire si niki ariko ndavuga ntariko burya yanjye nanjye yankubita cyane ariko nibyo sibyo utanagize nawe amakenga ahubwo niwe waba ufite ikibazo rero ariko hari igihe nyine bakubwira ati muri iyi si birakenewe nkavuga nti mana mpindura umunyarwandakazi rero mpindura umunyarwandakazi nanjye njye mbasha kwijijisha ariko byaranze ariko hari igihe imana kereka njyewe mbaye nk'ikisi nkavuga nkajya ndeba gusa kandi nabyo ntiwabishobora nicyo kibazo kuza kubasha kubaho udashobora kubasha kuvuga ku kintu nyine ntari butange igitekerezo ntari buvuge ngo iki ntisi sawa birananira ariko si njye kubeshya njye mbisengera kuko hari iyo ngeraho nkabona bikenewe ukabona birakenewe nibyo kuko wabwa ni ya ntabwo ari igihe mbona bikenewe ariko ni ubwo nyine kugira ngo bizashoboke ni ukuzajya nicara gutyo gusa twagiye kibe cyiza kibe kibi no comment ubwo nicyo nicyo nabonye nta kintu mfite cyo kuri iki kintu ntabwo kindeba kireba abandi nikindeba nkajya nkireba nkavuga ni bose icyacyo ntabwo cyajya ni wenge ntabwo nari ndi bahaha ntabwo yari kiyo kereka ariko ubwo nabyo ndi kubyitoza ngo ndebe ko nzabaha ntuzanabyemo nta kintu bimaze komeza ubu birakiba ndiko nasanze muri urwo muri isi ariko bimeze komeza ube wowe iyo ugiye kwa kandi gusaba imana ngo ndi gusaba imana ngo nyine ngo igende bihinduramo gakeya pasi ahindukera cyangwa yikomereza uko yari asanzwe ameze abantu benshi iyo babikunda mwamukunda ameze ati avugisha ukuri cyangwa abeshya ashobora kudufera ariko ngo njye kubeshya sinabeshya ahubwo naceceka waceceka ibaze nk'ubu duhombye ibitekerezo byawe ku kintu runaka ku ngingo runaka byaba ari ikibazo gikomeye cyane mukaba mwicaye muri abantu icumi mukavuga ukatureba ukavuga utasawe nimukomeze byose nibyo ibyo mwavuze byose nibyo byose byari byose byari byo pa turimo tugenda tugana ku musozi muri twa tubazo tw'amatsiko n'indi mugenda nkubaza iyo tuvuge hano ku isi yose mu bantu bayiriho ninde muntu uba wumva wifuza kubona kurusha abandi urambwira umwe kubona yego wakwifuza kubona kenshi mu bantu bakuri hafi eba ndi hafi wakwifuza kubona mu maso yawe kenshi nafise ko wifuza kubona mu muryango wanjye kamena umuntu umwe sheri umuntu umwe icyo kizamini kiratsinze kabisa si ko navuga shakira kiratsinze
kiratinze ndi guhita numva nk'abantu basamye umutwe maze ntabasha kuburobanura ye birana nepe ego komwa ay sinaba umuryango wawe hitamo sha muri rusange rero ubwo navuga umuryango wanjye kuko sinavuga hitamo umugabo nkasiga umwana abana nahitamo umwana umwe nkasiga undi nahitamo mama nkasiga umuvandi nahitamo ndese nasha ntabwo nabibona ibyo byose muri abo bantu bose urabakunda ariko ufite ukunda cyane kamemo nago bose bakunda urukundo rungana urese afite urukundo rwe rw'umwihariko ndabizi ndanabyumva ariko hari umuntu umutima we nyine nawe hari abantu rero navuga ngo hari byiciro hari byiciro icyiciro cy'ambere kirimo nde kirimo icyiciro cy'ambere icyiciro cy'ambere kirimo umugabo wanjye abana banjye nibyo ubwo wa mbere twamwumvise ni umugabo wawe ndabirangije abandi bihangane tuzaje umugabo wanjye abana banjye ababyeyi banjye n'abafadimwe tuvukana baje nyine aho ngaho twabyumvise umugabo yabanje ese urabyangire cyangwa oya ni kubera ko ndi kumva bose nta n'umwe navuga ngo eh none se ubwo naba afite umugabo we ubwo abana n'abandi urababona nta kibazo ariko se dukomeze okay twagiye ikindi kibazo ni ryari wigeze kumva wishimiye ko kwabaye umugabo donc wishimye ko wishimye urugo rwawe donc wishimye mu rugo rwawe cyane ndabizi yuko urugo rwari rwiza ngewe ndabizi ndakuzi ndabizi kumeze neza ndabizi ko umeze neza sibyo ariko niryo yari bigeze kumva nyine ufite umuneze udasanzwe kubera urugo ubwo ko numva nta gihe mbiramba ko numva nyine ntarwishimiye sibyo nabizi byabije wa muneze udasanzwe ari nk'ikintu cyakubaye wo simbizi cyakindi gituma uvuga uti ah ryasha wowe ndabimenye ko nubatse oh nakubeshye ikintu cyambere nyine nago navuga gituma numva nezerewe n'urugo rwanjye urugo rwawe ni kimwe n'umuryango ni ikindi nta kintu kinezeza cyane mu buzima bwanjye bwose iyo ntekereje kuri side y'urugo iyo ntekereje umuryango nashatsemo oh fite umuryango nashatsemo mwiza pe wow mwiza ro ah eh noneho nk'ibihe bihe byanjye nagize by'ibyago yego n'ibihe byo kubyara uyu mwana mutoya afite nyine nagize aho nyine mvuga ngo narashatse koko buriya ushobora gushaka umuntu umwe yego icyo ni kimwe ariko iyo ushatse ugasanga washatse umuryango ndabyibuka mama yari yicaye arambwira ngo ngize imana abana banjye ngo nyine ambwira barumuna banjye ngo bose bagashaka neza nkawe uzi iyo umubyeyi ageze aho akavuga icyo kintu wawu mfite rero nashatse mu muryango mwiza wenda n'undi wese ushobora kuba ubazi yahita abihaza umuryango mwiza pe na ba sister barumuna banjye na mukuru wanjye bajyaga bicara bakambwira ngo disingi wacu wari mukuru ngo none waje kwibera umubebe mu wundi muryango nicyo kintu kintu iryohera cyane iyo ntekereje ku isayidi y'urugo nyine ntekereza iyo nza gushaka niyo umugabo yambera mwiza gute niyo twabana neza gute ariko twarenga agaturugo ahita mvuga ngo burya byari birangiye ikeza ko nari kubabara ariko icyo kintu cyambyohera cyane wawe umuryango nashatse imana ibaha umugisha ndikumva mbishimiye kubera ko hari abantu benshi cyane baba barushywa n'imiryango bashatsemo yego rero iyo ugize imana ukaba wari urize ndetse pa byaseriye ku buryo nyine ku muntu ubizi ku muntu ubizi ahita abyumva cyangwa nko ku bantu babizi bahita babyumva ni abantu beza cyane bagira urukundo rwinshi cyane cyane ariko rimwe na rimwe ushobora no kuba urureba ukavuga ngo ntabwo narubonye kubona aho navuze yego kandi nkarubona aho nashatse wawu ndabashimiye cyane ntabwo basanga nabo batari babizi
sinkunda kuvuga cyane sinkunda ya nyine mu busanzwe ku bantu banzi bazi ko ntavuga cyane ndi na timide ariko abandi bakuri kamera araba onkle bajye bavuga ngo iyo ndi kure kuri kamera ndavuga ngo ni wowe cyangwa ndi wowe kuko abantu banzi ndi timide ntabwo mvuga cyane ariko nyine icyo kintu kintere iteka ryose guhora nshima Imana wow biranshimishije Imana ibakomereze kandi nabo ibibahera umugisha n'abandi bose mwese mujye musenga Imana muvuge muti Mana turakwinginze uzaduhe kujya mu muryango izumva ubusabe bwa mama ibihabe umuryango wanjye wose kuko sinzi ko ababaruta si ubwo baba bameze bate ntabo sintekereza ko bishoboka babaye baharwa baba bari ku rwego rwabo ntabwo baba baruta Mana yanjye umva bitaryoha birarenze tuvuga ya reba ariko ibintu byose twaganiriye ku iki ngicyo ari cyuvuze hakaza nuko nyine gifite icyo gisobanuye icya kindi nyine uvuze kivuye mu maranga nyine bivuye ku mutima wawe wawe umva nisha kandi ikindi kibazo ngiye kukubaza kuko nubundi turacyari kumwe pasi tuzakomeza tuganire mukomeze mu muteze imbere niko sibyo ibi bintu twabivuzemo hagati ariko nubundi twongera uko ntakibazo nubundi turi buze gupiningaho na nimero washaka kubona nibiki nibiki yego ndugire bisubiremo reka twongere ndatubisubiremo yego nkorera ku gisimenti kumuhanda uko tujya kwa Nyirinkwaya kwa Rando uwo muhanda kiutangira neza uturutse nyine ku gisimenti ugitangira umuhanda neza ujya kwa Nyirinkwaya niyo nzu ya mbere ibanza iriho farumasi yitwa Ingabo umuryango wegeranye n'uwa farumasi Ingabo niho nkorera ncuruza amatike y'indege ncuruza amasiranse y'ubwoko bwose imodoka inzu inkongi y'umuriro wa akisida transporo gushipinga ibintu ubuhinzi n'ubworozi abantu ntabwo bajya bamenya ko ubuhinzi n'ubworozi inkoko inka ibintu byose babishinganije imyaka yawe biza ntibinugahure uvuga ngo twahinze ntitweza yego inkoko zanjye zagize uburwayi ndahomba inka ihe byose bise ni okay habamo n'ibya beka ngiye gushyiramo Western Union na MoneyGram wow ego ubundi batugare twaserivise uhari ego kwari umushobora kuza ari wowe washaka no kwirebera ego mba mpari okay hari igihe ushobora gusanga wenda ntahari nk'uko ndi hano umuntu wahagera ni yahansanga hari igihe nshobora kugira indi gahunda ariko akenshi mba mpari miro pourcentage kuri 80% mpari ariko n'undi wese wahasanga rwa service nziza usibye ko wanampamagaye wahansanga n'ukuri yego maze rero tubahe serivisi nziza ikindi cyongeyeho hari umuntu wumva ukora ku gisimenti abigisenyi abibutare abahehe agahita yumva nyine ubwo nyine ibyabanye ariko ubu Kigali sinagufasha yego cyane kuri ku matike y'indege na siranse ntabwo bigira ahantu pe bisaba tuvuge nka tike nukumbwira ngo nshaka kugenda amatariki aya n'aya kuri telefone kuri WhatsApp se nkahita nkurebera tike nkakubwira hari amatike aya n'aya n'aya kubicira ibi n'ibi n'ibi ugahitamo wamara guhitamo ukishyura kuri mobile money ukameza pasiporo yawe nkagukorera tike nkayikoherereza asiranse umuhereza carte jaune cyangwa ikintu runaka iyo ari n'ikintu gikomeye atari nk'imodoka ushobora kunyoherereza carte jaune kwishyura kuri mobile money nkahita nkohereza vignette ariko nk'inzu nk'ibikorwa bikomeye stock gushipping njye wanampamagara nkagusanga nahuye iyo biterwa na business uko ingana iyo business ari nini wumva ko nyine ifatika imodoka urayatse ukagenda no mu ntara why not rero ntagire umuntu witinya wowe icyo ukeneye cyose muri service wumva ntanga ngira tunanirwe twinanirwe mvuge nti warukoze kunshyigikira ni ukuri nta kutarugize Imana iguha umugisha ndanabifata nk'aho wanakegeke uko tubuze uburyo tuvuge n'urugero ushobora kuba ufite n'ifamu nini n'inka nyinshi byazamugurutsa nkaza kuzireba tukazisura tukazihasiranze ariko ushobora kumbwira uti wenda ni nk'ebyiri narebe sanse iza ni iki nkavugana ukuri ahubwo naguhuza n'undi muntu ukorera aho hafi wabigufashamo
urakoze kunshyigikira. Mushyigikire Pasi. Pa, nimero wazifuze? Oya, nimero kuko ari abantu nabonye batajya basoma wenda nka commentaire. Ukambwa ngo nimero ze nazibuze, ntariko nazishyizeho. Okay. Nimero hari nimero 087 53 73 77. Voilà, ngibyo. Turibuze no kuza kubyandikaho muri comment ku buryo mushyigikire Pasi. Pasi n'umugore mwiza arashyigikirana. Sinshobora kubasobanurira ngo mubyumve. Pasi arashyigikirana cyane cyane. Nyine n'umuntu udashaka guhamagara ngo umubwire ngo pa ngo ngiye gukora ibintu n'ibindi. Kuko nkubwo ngiye cyo giye tunatangira ntabwo by'ukuri twari tuziranye. Ya, yego. Ariko nkakubwira ngo ibintu byapfuye buri iyo gitangira haba harimo utubazo nka miliyoni. Kora ikiganiro Sound Kabura. Ugakora ikiganiro sinzi umuntu akaza yahindutse ubururu handa ari umutuku. Ah! Urumva hanyuma none ukabwira umuntu ngo mbabarira cya kiganiro byagenze gutya na gutya akongera kitanga akongera akagaruka. Nta muntu uko ushyigikira abandi nawe Imana izajya gushyigikira kandi ibitekerezo byiza uduha inama nziza utanga ku bantu nizere ko ziba zigize donc ziba zigize ahantu ziri bugukure zikagera naho ziri buze kuza kukugeza. Wakoze cyane Imana iguhe umugisha. Nawe Imana iguhe umugisha ikomeze ikwagure. Amen. Tuzishima warenzura urwego iteka nyine bavuga ngo sitaramana imbere ejo tube turaha ejo tube turahandi heza kurenzaho buri mwaka uzana ibyawe amen ndabyakiriye mwakoze cyane mwese rero mwakoze cyane kubana natwe mwakoze kwakira Pasi no kumwereka urukundo abari bamukumbuye abantu bari bagukumbuye nkomo byose tugomba kubigerageza kuko ntabwo tuzi njye nicyo kintu gikomeye cyane na ntahanye kurusha ibindi ntabwo tuzi ejo ntabwo dufite garanti yaho yuko ejo imbehe idashobora kwicurika bigeze kutubwira ngo nigake imbehe za kwicurika ziri ebyiri icyarimwe byo birashoboka n'eshatu n'enye n'eshanu za kwicurika ariko irinde kuzagira icyo wishinja wowe yego basi uvuga ngo hari icyo nakoze nararwanye naragize gute ku mbaraga zanjye nibyo nari nshoboye ubwo iteka zandengere amena ngibyo nawe nizere kwakwemye ibyawe mwakoze cyane rero kubana natwe bye.